kuba urimo kumva uyu muziki ni ukubera yuko ufite ugutwi gukora neza. Ugutwi ni imwe mu mpano zikomeye Imana yaduhaye. Ariko se ujya wibaza ngo ugutwi gukora gute? Ni gute ijwi rigera mu gutwi? Ni gute ubwonko bumenya gutandukanya amajwi? Ibyo nibyo tugiye kureba muri kino kiganiro. Ubusanzwe ijwi ryaryo ryose rigera mu gutwi rinyuze mu muyoboro ujyana ku ngoma y'ugutwi. Ijwi ni ukunyeganyega k'umuyaga. Iyo mvuze ijwi ryanjye rinyeganyeza umuyaga aho rigenda rinyura, maze uwo muyaga nawo ukaba ushobora kunyeganyeza ikindi kintu. Iyo rero ijwi ryinjiye mu muyoboro w'ugutwi muri Eustachian tube, rigenda rinyeganyeza umuyaga, maze ayo waves cyangwa se onde akagenda agakubita ku ngoma y'ugutwi. Ingoma y'ugutwi nayo ni agahu gatoya kaba gafunganyije cyangwa se kabambye mu ndiba y'umuyoboro ujyana mu gutwi. Nkuko mubyumva, kuba ari ingoma y'ugutwi bisobanura ko ari agahu kabambye neza ku buryo iyo umuyaga ukubiseho nako kirangira kagatanga ryajwi rikagezeho. Inyuma y'ingoma y'ugutwi hari utundi tugufa dutatu tugerekeranye, ako bita malleus, incus na step. Malleus, incus na step ni utugufa tugiye dufatanye, kamwe gafashe ku ngoma y'ugutwi, akandi gafashe ku cyitwa cochlea. No kuvuga ngo iyo ngoma y'ugutwi inyeganyeza na twa tugufa natwo tukanyeganyeza, kamwe kanyeganyeza kandi kugeza bikomanze ku gikono, aricyo bita cochlea. Cochlea nyise igikono. Ni igikono kimeze nka cya gikono cy'ikinyamujonjorerwa kuko gifite imiyoboro igiye yizengurutseho kugeza ku gasongero kacyo. Iyo twa tugufa dukubise kuri cochlea irenyeganyega, maze amazi ayirimo nayo akanyeganyega. Mu ndiba ya cya gikono haba harimo utwoya duto twitwa cilia. Utwo twoya tuba twibumbiye mu matsinda. Uko amazi anyeganyeze natwo turanyeganyega. Utwo twoya rero nitwo duhindura ijwi amashanyarazi azagera ku bwonko. Ni nka kumwe umuntu avugira kuri mikrofone igafata ijwi karihindura amashanyarazi. Iryo jwi rikaba rishobora kunyura mu rutsinga rikagera kuri radio cyangwa se ku yindi nyakiramajwi iri kure. Utu twoya rero natwo tuba tumeze nka mikrofone. Uko y'amazi anyeganyega, utwo twoya natwo turanyeganyega. Iyo utwo twoya tunyeganyeze, turekura imisemburo ijya gukangura imyakura y'ubwonko idufasheho. Buri twoya tuba dufite umwakura w'ubwonko cyangwa se nerve igafasheho, hanyuma iza nerve zose zigahurira hamwe mu mutsi ujya ku bwonko. Utu twoya tugenda twumva amajwi atandukanye bitewe n'aho duherereye. Uturi mu ndiba ya cochlea twumva amajwi yo hejuru, urugero nk'umwirongi. Uko ugenda uzamuka usa n'uzenguruka, niko ugera ku twoya twumva amajwi yo hasi, urugero nk'akarumbeti. Hanyuma hejuru ku gasongere k'icyo gikono niho humva amajwi yo hasi cyane, ni ukuvuga base, urugero nka base ya piano. Hari umwakura munini uhuriza hamwe udutsi duto tuvana amajwi mu gutwi usohoka muri cochlea. Uwo mwakura cyangwa se nerve umeze nk'urutsinga runini ruvana amajwi mu gutwi ruyajyana ku bwonko. Iyo amajwi ageze ku bwonko nibwo mu by'ukuri ijwi riba rikugezeho. Ubwonko butangira gusobanura ryajwi, maze ukaba wumvise ijambo umuntu yavuze, ibyo umuntu yacuranze cyangwa se iby'igikoresho runaka cya muzika cyacuranga. Ugutwi rero ni kimwe mu bintu bitangaje dufite ku mubiri wacu, kandi gusobanukirwa uko gukora bishobora kudufasha cyane. Reka noneho mvuge kuri zimwe mu ndwara zifata mu matwi. Hari ama-infection afata mu matwi akaba ubwoko bubiri. Hari izifata mu muyoboro winjira mu gutwi, izi bakazita otitis externa, no kuvuga infection yo mu gutwi ariko ko hanze. Hakaba noneho na otitis media. Otitis media ni infection ziba zishobora gufata mu gutwi kw'imbere, hahandi uburenze ingoma y'ugutwi. No kuvuga hahandi haba twatugufa na cya gikono. Infection zituruka hariya bazita otitis media. Ariko hakaba n'izindi ndwara nyinshi zitari n'ama infection. Hari izo bita autoimmune disease, nk'indwara bita Meniere disease. Ni indwara zishobora gufata ugutwi
aho bimwe mu bice bigize ugutwi bishobora kwangirika bitewe n'umubiri ubwawo. Ingoma y'ugutwi ishobora kwangirika, twa dugufa dushobora kwangirika, ndetse na cya gikono gishobora kwangirika. Kimwe rero mu bintu bikomeye bishobora kugera ku gutwi ni ukutumva. Umuntu ashobora gutangira kutumva bitewe n'ibintu bitandukanye. Hari icyo bita sensorineural hearing loss, hakaba n'icyo bita conductive hearing loss. Conductive hearing loss ni igihe gupfa amatwi kwawe kuba kwatewe n'ikintu cyazibye inzira ijwi rinyuramo ryinjira mu gutwi. Ni ukuvuga ngo habaye ikibazo kiri mekanike. Wenda se ni ubukuru ugutwa bwazibye mu gutwi, icyo gihe bikaba bisaba ko bakogerezamo ukongera ukumva. Wenda se ingoma yagize ikibazo, ingoma y'ugutwi ishobora gutoboka, iyo ni conductive hearing loss. Ni ukuvuga ngo ijwi riragenda ariko ntiribashe gutambuka ya ngoma y'ugutwi kubera ko yatobotse. Twa tugufa dushobora kwangirika, icyo gihe nabwo ijwi rizagenda ariko nirigera ku tugufa ntiriharenge kubera yuko tudakora. Yewe n'igikono nacyo gishobora kwangirika. Turiya tugufa, igikono na bimwe mu bigize ugutwi kw'imbere bishobora kwangirika bitewe n'amavirusi, n'indwara ziterwa n'amavirusi cyangwa se izindi ndwara zifata mu gutwi kw'imbere, bya bindi twise otitis media. Hakaba noneho sensorineural hearing loss. Sensorineural hearing loss ni igihe kumva kwawe bitewe nuko noneho ijwi ritarimo kubasha kuva mu gutwi ngo rigere ku bwonko. Nkuko mubyumva ni sensorineural, ni ukuvuga ngo ugutwi ni kuzima, ingoma y'ugutwi ni nzima, twa tugufa ni tuzima, n'igikono ni kizima, ariko ya mitsi y'ubwonko ntabwo ibasha gutwara ijwi ngo rigeze ku bwonko. Ibi rero nibyo bikunda gutera ubumuga bwa burundu, ndetse no kubikosora bikaba bigoye kubera yuko ijwi riba ribasha kugenda ariko ntabwo ushobora kubasha gusimbuza umutsi ujyana ku bwonko cyangwa nerone ngo uzisimbuze ikindi kintu. Umuntu aramutse arwaye ya conductive hearing loss, ingoma y'ugutwi yatobotse bashobora kuyidoda. Twa tugufa twangiritse bashobora kukubaga bakagira utwo basimbuza. Ariko iyo bigeze kuri twa twoya two mu gikono, tumwe dufata amajwi tukayahindura amashanyarazi, ya mashanyarazi akava mu gutwi ajya mu bwonko, icyo gihe iyo hangiritse icyo gice babyita sensorineural hearing loss, wari ubumuga bukomeye cyane. Sensorineural hearing loss ishobora guterwa n'indwara z'amavirusi zigenda zigafata uriya mutsi uvana amajwi ku gutwi uyajyana ku bwonko, maze umuntu agatangira kugira ibibazo byo kutumva ariko bitewe n'uko ijwi ritarimo kugera ku bwonko. Hari indwara ziterwa n'amavirusi, hari ubundi bumuga bushobora kubitera, hari accident ishobora gutuma wenda uriya mutsi wangirika, ndetse n'ibindi byinshi bishobora gutuma umuntu agira sensorineural hearing loss. Yari incamake rero y'indwara zifata mu gutwi ndetse n'uburyo ugutwi gukora, uburyo ijwi ryinjira mu gutwi n'uburyo rigera ku bwonko. Mwakoze, yari Dr. Starike Muganga, naho ubutaha.